kugira ngo ubanze utwibwire utubwire n'icyo ukora mu rusange. Murakoze, nitwa Musabe Mireille, kandi umukinnyi wa comedy. Yego. Hamwe nkaba nyina ndi umumama, ahandi ngakina bisanzwe. Ndi umukinnyi bisanzwe ngaho nyine biraho biteguye na comedy, bitewe na comedy twanditse hariyo, ariko nyine ndi umukinnyi wa comedy muri no level ya Shanty Promotion. Muri rusange ikintu nshaka kubaza n'umukinnyi wa comedy cyangwa se n'umuntu uri tugiye gukina comedy, tugiye ko ukora ibintu bitandukanye muri Shanty Promotion, ese ni izihe mbogamizi ukunda guhura nazo iyo uri mu kazi ka cyangwa se uri gukina? Mbogamizi nkunze guhura nazo muri make n'abanshi intege bakumva ko nyine ibyo ndimo nta kintu bimaze, ariko nyine kubw'imbaraga mbifitemo nyine nkumva kuri njye bifitemo imbaraga ngomba gukomeza. Okay, byiza cyane. Uri single? Yes. None se watangiye byari, ese ubona aho uburyo watangiye naho ugeze ubona bimeze gute? Natangiye muri 2023. Aho natangiriye ndi ntago ariho ndi ubu ngubu, itandukaniro ry'aho nari naho ndi ubu ngubu. None se niki wagira icyo ubwira abakunzi badukurikiye kano kanya kuri Shanty TV Promotion, icyo babwira, ese niki bafitiye mu gaseke muri uyu mwaka, cyangwa se ni izihe purpose ni zinte gufite muri rusange muri Shanty Promotion? Abakunzi ba Shanty TV Promotion ikintu nabasaba, ndabanza kubasaba kugenda kuri YouTube bakore subscribe, like and comment, ndetse agashya mbafitiye muri uno mwaka ni ugukina comedy zitandukanye na sinema bitandukanye, nkabashimisha nk'abakunzi banjye, nk'abakunzi bakunze kunkurikira, kandi ndabakunda cyane. Ya, urakoze cyane. Yes, nkuko mubyumvise rero mwari muri kumwe na manager wa MG5 Group, Michael Creed. Mazina ni bisanzwe n'eshatu muri se. Rero uyu numwe mu banyamuryango bagize Shanty Promotion, numvise ko ari umusinema. Support akeneye yanyu ukana subscribe, like na comment ukanashaka kugira ngo ibintu bikomeze kuba uburyo. Tuborane mu kiganiro cy'ubutaha, ndetse n'abandi bagiye batandukanye tubagezaho, tubafitiye ba star bench ndetse hano kuri Shanty TV Promotion mu buryo. Nakoze, ciao ciao.